twagarukiye ubwo Imana yamuhaga amasezerano ko itazongera kurimburisha isi amazi. Inkuge yasigaye aho ngaho isigara ihagaze, byasaga n'aho ari sinyare cyangwa ndetse ari nk'ikimenyetso Imana yasize. Hanyuma nibwo yafunze amaso. Nowa ku nshuro ya mbere byasaga n'aho umwuzure ugiye hasigaye amahoro gusa, ndetse byarakomeje. Isi yakomeje kugenda yongera kubaho gutyo, ubuzima buragaruka. Haza amageneration cyangwa ibyiciro runaka birashira birarangira, ndetse ibyo byose ubwo byari birangiye, umutima wa muntu noneho ntabwo wigeze uhinduka. Isi yakomeje kuguma gutyo gusa, muntu ntabwo yigeze ahinduka nyine, ndetse bakomeje gukora ibyo bakoraga kugera ubwo bongeraga. Igihe cyaciyeho cyakomeje kugenda, ndetse bikomeza kugenda bihita, imiryango igenda ikura, ibyiciro bimwe birahita ibindi biraza, imijyi ikomeza gukura, ndetse ijwi ry'ubuzima ryasaga naho ryagarutse kuri buri umwe. Abana birukanka bakina, ndetse abagabo bigendera bisanzwe. Buri kimwe cyose cyasaga naho kimeze neza, ndetse nibwo buri umwe wese yarebaga birashoboka ko byose byarangiye mwana. Niko ngo barebanaga bakavuga yego mwana wanjye, cyane rwose bishobora kuba bitazongera kugaruka, ndetse gucibwa imanza byari byarahise byarasigaye inyuma. Nanone wibuke ko aka ni agace ka kabiri k'igitabo cy'itangiriro cya filimi y'igitabo cy'itangiriro irangira, ndetse aracyari Jedi wumva the power, his ability, the power his man. own vision. And then hanyuma abantu barongeye barakusana barahura, barangije ku butaka bugari pe, ahantu hagari, barangije bafite view nziza. Nibwo bahisemo, nta garura bari bafite, byari ahantu heza pe ho gutangiza ikintu kidasanzwe. Bamwe bavugaga ko reka ntidutandukane bavandi, if we stay together nitugumana tuzaba dukomeye, will be stronger. Bamwe bakabireba byari bitangaje pe. Abantu bamwe bari umwe mu batagaragara cyane nibwo bavugaga nidutandukane tuzazimira mwana, reka twubake umujyi wakataraboneka twese tuzaturamo, ndetse mu mujyi tuzubakamo umunara tower muremure pe, uzaba uri muremure uzatuma tumenya ngo mu ijuru hari ibiki. Imana se niyongera kuturwanya, ndetse tuzaba turi ku rwego rwo hejuru wa mugabo. Nta n'umwe wongeye kwibaza ikibazo. Baratangiye batangira kubaka, ndetse bishyize hamwe, ndetse ntabwo amabuye yari ahagije gusa, ahubwo batangiye gukora amatafari bakayatwika. Nibwo batangiye gukora bayashyira mu ifuru. Kubaka byaratangiye gake gake nyine, baryanka rero nuko bapasanya boro ijwi, ndetse hakomeje kubaho movement, bipoye gake gake umuntu arurakura. Iminsi yahindutse amezi ahinduka imyaka, ndetse umunara ukomeza kugenda ukura. Iyo nyubako urenze izindi nzu, ndetse n'izindi nyubako birenga undi mujyi, ndetse aho hejuru ikintu kidasanzwe cyakomezaga gukura. Ntabwo byari uko wagaragaraga gusa, ahubwo wari na munini pe. Nibwo babirebye bose, mwana twakoze ikintu buri umwe wese atigeze atekereza gukora. Twahindutse abarenze. Ntabwo tugomba kuba dushingiye ku Mana mwana, tugomba kugera mu ijuru. Nta kintu kizaba kituri hejuru nituba twageze mu ijuru mwana. Bashikize nta n'umwe gusa wigeze, kuko bose batekerezaga bimwe, nta n'umwe wigeze witandukanye nabo. Umujyi warakuze pe, umunara ukomeza kudomina usumba izindi, ndetse byoroshye. Barakomeje babishyira mu buryo barakora bishoboka. Uwo munara niwo bitaga umunara, barakomeza barawubaka ngo two twakontorora buri kimwe mwana. Tugomba guhitamo. Hanyuma Imana yarabibonye pe, ndetse biraba yibereye mu ijuru. Irangije nibwo yaje kureba, yabonaga uwo mujyi uburyo urimo urakura, ndetse uba muremure cyane, ibintu biba bibi pe. Ndetse kwishyira hamwe kwabo byatumaga bakomeza bakura, ndetse kwishyira hamwe nanone, ndetse no kwigomeka ku Mana byatumaga bigomeka. Imana nibwo yaje kuvuga
They are one people. hariho umuntu umwe pe, And they have one language. bafite ururimi rumwe, Unity is bashyize their hamwe, purpose. kubaha, gushyira hamwe ndetse bari kumwe. Ikibazo ntabwo cyari gushyira hamwe, ahubwo byari intego bari bafite. Nothing they plan nta na kimwe bapanga will be impossible. ndetse ngo ntigishoboke ku bwabo, The weight of the decision ndetse approaches. uwo mwanzuro wose buremeye bw'uwo mwanzuro bwari buri hafi kuza nibwo Let us go down reka byose mbishyire hasi. Let's go down and confuse their language. confuse their language, ncanganyikisha indimi zabo. That moment, muri ako kanya everything changes. nibwo ibintu byose byahindutse. Imana yabacandukanyije indimi. Umwe yageragezaga mbara nuko yavutse itangira kubaho gake gake, batangira gukoma na mwana bavuga ikirimi. Uvuze ngo iki mwana? Ikirimi cyatandukanyijwe. Ntabwo ndi kumva ibyo uvugamo. Baratangira intambara iravuga, uyereka amabiranga, nta n'umwe uri kwiyibuka. Umva mwana, funga umunwa wa mugingo we, funga umunwa. Mwana nkuzaniye amazi papa. Avuga ikirimi. Papa ni njyewe. Umwana yaraje arumirwa, abwiye se ngo papa nkuzaniye amazi. Umwana wafashe ibyari byanjye, ugomba kubinsubiza. Uretse mwana mwipasi intambara ziravuga, ndetse byakomeje kuba imvururu pe. Nuko umunara wananiwe kubakwa, ndetse byose byakomeje kuba imvururu gusa baraserera. Ndetse mani wampashe inyuma, pass the hammer. Uvuze ngo uri gukira mwana, mwavuga ikirimi cy'igenda hari iki maze kuva mwana rakaye imijinya docoka akavuyo kaba kenshi, baratangira baraserera. Umwana wacu ari avuga igishinwa. Hagarika mwana, funga umunwa, funga umunwa. Gushyira hamwe byatangiye, gushyira hamwe byahindutse amacakubiri, ndetse biba bakundi bari bahusha imbaraga, biba gucika intege umwami. Umwami yasigaye hakunda bamubwira ikirimi, biramuyobera. Ntabwo ari uko bari babuze ibintu, ntabwo bari babuze ibikoresho, ahubwo bari bananiwe kumvikana. The tower remains unfinished. Umujyi wasigaye utarangiye. Not of greatness. Ntabwo ari uko, nabwo byasigaye ari ibintu biri aho gusa. And that place receives a name. Hakiriye izina. Babel. Izina bahise Babeli. Because there Babeli cyangwa se Bobo, kuko hari habereye gucanganyikirwa kw'indimi, ndetse baratandukanye. Buri gice cyose biciyemo ibice n'amagurupe, ndetse bafata ibyerekezo bitandukanye, batwara ibyabo byose. Buri rurimi rwose bafite n'umwirondoro mushyashya, bagenda bitandukanyije. Buri umwe wese bagiraga gutya. Niba uri kuvuga ikinyarwanda ugahita ureba abavuga ikinyarwanda mukihuza, ndetse bagomba kubatanga ibintu bidasanzwe. Umuntu yagombaga kugera hejuru gusa ntabwo byakunze. Imana nibwo yabitandukanyije, nyine nuko byagenze. Isi yaratandukanijwe, ikiremwa muntu kiratandukana byose. Ikibazo ntabwo cyari ibyagombaga kuzamuka, kuko byagombaga kuzasigara nyine biri aho. Inkuru ndetse ntabwo yari irangiye, ntabwo yari igeze ku iherezo. Abantu baratandukanye bajya ku isi hose, hatangira gukora ibihugu, indimi zitandukanye, ibice bitandukanye ndetse n'imico. Gusa ikintu kimwe cyasigaye cyari kimwe, umutima wa muntu warongeye uguma kwa kundi warangiritse pe, ndetse bose bari bazengurutswe n'izina ry'Imana. Batangiye kwikorera Imana, ndetse biremeye mu biganza byabo. Urabona nk'uko mubibona batangiye kubaza imana zabo. Ese mwana, ibyo ngibyo bizatwumva nitwizera? Bizakora mwana, Imana izatwumva wowe. Izatwumva. Nuko byagenze. Barakomeje, ndetse bikomeza kugenda ari amayobera pe. Umugabo umwe wenyine, ntabwo wari umugabo w'igitangaza, nta nubwo yari indwanyi, ndetse yari umugabo usanzwe wiberaga mu buzima busanzwe. Izina rye Aburahamu, bamwitaga Aburahamu, ndetse ntabwo yajyaga akurikira ibintu birenze, kuko ntabwo yabaga yiteze ikintu kidasanzwe pe. Ubuzima bwe bwakomezaga gutyo, iminsi ikaguma ari imwe, bikomeza gutyo.
ubwo bwari busanzwe pe kugera ubwo Imana yamuvugishije ntabwo ryari ijambo gusa nta nubwo ryari ku gihugu runaka ahubwo Imana yavuganye nawe gusa. Aburahamu yarahumbije arareba hirya no hino araceceka pe, hanyuma gusa ntabwo yigeze amenya, yatekereje yuko ijwi ridaturutse hanze ahubwo riturutse indani pe, arinjira. Ubwo yarebye Aburahamu nuko Imana yamubwiye yego nyagasani, hanyuma umuhamagaro genda uturuke ku butaka ukuriyeho n'ubundi bwawe. Aburahamu yahumetse nsiga areba hirya no hino, buri kimwe cyose yari azi yabonaga byamucanze uva mu gihugu cyawe, hanyuma ugende ujye ku butaka nzakwereka tuzirane shoyu. Nta karita yari afite, nta cyerekezo, nta n'ubusobanuro bwagombaga gutangwa, ni ijwi gusa. Aburahamu yasigaye aho acecetse ndetse abiprosesinga abyiyumvamo. Hanyuma ndajya hese, where should I go my lord, nyagasani? Igisubizo cyaraje gicecetse gakeya gituje, nzakwereka wowe, genda. Ndajyayo pe, nk'uko ubivuze ntacyo warenzaho, nyine Imana yari imubwiye isezerano, nzakugira sogokuru w'amahanga akomeye. Aburahamu yaratuje areba hirya no hino, nta na kimwe cyari kimuri iruhande, gusa ijwi ryarakomeje, nzaha umugisha uzaguha umugisha, ndetse umuryango wawe wose nzawuha umugisha. Gutegereza, yarakomeje arategereza, arangira arabyumva. Aburahamu nuko byagenze ibye, njyenyine se nuko yavuze gusa guceceka. Igisubizo yari yagihawe, nta kindi gisubizo yagombaga kuza. Aburahamu ntabwo yumvise buri kimwe bisobanukirwa gusa, yafashe umwanzuro, yaragiye afata abarinzi be na buri kimwe abisiga inyuma arabitwara byose, gusa yagendaga adasobanukiwe, ahubwo yarubahaga byonyine. Ndetse igihe cyanyuzeho arangije urugendo rwarakomeje, nibwo iminsi yahindutse imyaka. Isezerano ryasaga naho rigihari, rikiriho, ryari ricanganye rigihari pe. Sara umugore we yari ari aho. Sara n'ubundi bavuga ko yari ingumba, ndetse umubiri we imyaka ye yari yaramucitse pe. Gusa ijoro rimwe Aburahamu arimo arareba mu kirere, inyenyeri arimo arabona zitabarika pe. Sara yaramwegereye aramubwira, uracyizera? Ntago nzi ukuntu bigenda pe, gusa ndabikora nyine, ndizera, ntago nahagarika kwizera. Hanyuma Imana nibwongera amuvugisha, reba mu kirere Aburahamu we. Aburahamu arareba, baraziriya nyenyeri zose. Yaragerageje gusa ntabwo yabishoboye, byari nyinshi cyane pe. Rero ni nako abazagukomokaho cya gisekuruza kizaba kingana. Arashishika, Aburahamu arahumeka bituje, atuje, arasubiza, nyakubahwa. Yahise nyakubahwa Imana, ibyo bintu se bizashoboka gute? Ndetse yumvaga bimucanze gusa, yarakomeje biramuyobera. Igihe cyanyuzeho arategereza isezerano bimugoye. Sara nibwo yamubwiye, birashoboka ko isezerano ritazaza rinyuze muri njye. Fata umukozi wanjye cyangwa se umujakazi, uko byagenda kose riracyahari. Ntabwo twategera igihe kirekire nyine, ndetse umwanzuro wa muntu nibwo wagombaga kukuzuza. Acecetse yarabyemeye, arabyemera. Hanyuma nyine Aburahamu nawe urumva umwanzuro yafashe. Dore umwana nibwo yaje kuvuka, uwitwaga Ishimayeli nibwo yavukaga. Aburahamu yafashe umwana mu biganza bye, gusa yumva ari ikintu kitameze neza pe, kitari ku murongo, kuko ntabwo iryo ryari ryo sezerano nyine. Imana yongera iramuvugisha, oya, no, byoroshye mu cyerekezo kimwe. Isezerano ntabwo rizaturuka aho ngaho. Sara azatunga umwana. Aburahamu byaramuyobeye, gusa arabyizera, yumva atanabyizeye neza, gusa arabyizera. Hanyuma nyakubahwa,
turashaje. Sara yari ari inyuma ye arengeje arimo amwenyura atembagara. aho niho havuye imvuga ngo Sara yarasetse. Nta kintu kitashoboka mu biganza byanjye. Arashishika. Igisubizo cyari gisukuye kimeze neza. Hanyuma ibitarashobokaga nibwo byabaye. Sara yaratwise. Hanyuma akireba. Ibyo atizeraga nibwo yaje kuvuga ibi ngibi byashobotse noneho. Gusa ubuzima byari ishusho ngari y'ubuzima, ndetse nta bundi buryo bwashobokaga bwo kubyara. Gusa byarakunze nibwo havutse umwana witwaga Isaka, umwana w'isezerano, son of promise. Aburahamu yafashe umwana wacecetse, amaso yabona yuzuye ibyishimo, yuzuye n'amarira. Nibwo yamubonye yangije aravuga, Sara shaka bisa naho byakunze pe, byagenze neza, ubu natwe dufite uwacu nyine, nubyumva se. Igihe cyanyuzeho Isaka yarakuze. Isaka, isezerano ryaje kugaragara, riza ari irya nyaryo ndetse ririmo rigera ku musozi. Imana nibwo yabwiye nanone Aburahamu iramuvugisha. Aburahamu yarasubije atajijinganyije, Hiramu ndi hakuno. Icyo gihe noneho byasaga naho ijwi rije ritandukanye, riremereye. Fata umwana wawe, umwana wawe umwe wenyine. Ndetse byari bimugoye pe, umwana ukunda wenyine bikugoye. Aburahamu yafunze amaso arumeka, arangije hanyuma itegeko umufate asacrifice, umutambamo igitambo. uwo bitaga Isaka yari we mwana w'isezerano. Aburahamu ntabwo yasubije, gusa hari ikintu cyari kiri muri we cyari kidasobanutse, yumva kitameze neza. Nta gusobanuza, nta n'impamvu usibye obedience, kubaha byonyine. Igitondo cyakurikiyeho Aburahamu yarakangutse, ndetse ntabwo yavuze byinshi, yateguye buri kimwe. Isaka yarabirebaga, yari icyo yibwiye. Dad? Papa, where are we going? Tugiye he? Up the mountain. Ku musozi hejuru wa mwana we. Mu cyerekezo kimwe byoroshye. Baragiye pe, baragenda urugendo rwari rurerure bacicitse bose bibagoye. Gusa mu kanya gato Isaka yarongera aramubaza, none se tugiye gutamba igitambo? Aburahamu biramucangati cyane wa mwana we. Nibwo umwana yarabiketse. Gusa dufite inkwi, dufite n'umuriro, hanyuma igipfizi cy'intama kirize. Igihe cyasaga naho gihagaze. Aburahamu yarebye umwana we, amaso ye abona yuzuye mubabaro. Nibwo yavuze ngo Imana iraza kuduha igitambo wa mwana we. Mu ncamake mu gace ka mbere mwabibonye, Isaka yaramubonye cya Isaka, gusa ntacyo yasubije, yarabyizeye. Baragenda bageze hejuru ku gasongero, ndetse ahandi umuyaga uhuhira, hahandi haba umutuzo pe. Aburahamu yubatse ndetse igicaniro cyangwa se igitambiro, arategereza. Isaka yarabibonye, nibwo yatangiye gusobanukirwa. Nawe ni umwana gusa yarazi ubwenge. Papa, yaba ari njye ugiye gutamba? Uko umwana yamubajije, Aburahamu yaracecetse. Aburahamu ntabwo yasubije pe, gusa amaso ye yarabyerekanaga, yarabigaragazaga. Isaka yaracecetse, afunga amaso, aravuga. Yafunze amaso. Niba ko kari Imana ibivuze, niko umwana yavuze, yageraga kwizera. Ndabyizeye, uwo bitaga Isaka. Aburahamu yaramurebye, yarakomeza arubaka. Aburahamu yarubatse, kora rutuma nyeri gusa afite agahinda. Yafashe umwana nyine nk'uko mubibona, amushyira ku gicaniro, azamura icyuma cye. Akanya gato byari bitunguranye, hanyuma ijwi ridasanzwe. Aburahamu yarasubije ako kanya, ndi hakuno. Utamanura ikiganza cyawe ngo wice umwana wawe. Hano ubu ndabizi utatamba umwana wawe. Aburahamu yarahagaze, icyuma cyarakimanura, umubiri we yumvise ubohotse, yarahumetse pe, bimeze neza neza nk'umuntu ugarutse mu buzima. Hanyuma yabonye igipfizi cy'intama. Yabonye intama, ariko intama yakuze iriyomora irashishuka. Yarebye Isaka aramwongorera,
Provided. yaduhaye igitambo, Imana yaduhaye igitambo wa mwana. Isaka yarahumetse nawe. Aburahamu yaramurebye areba mu kirere nibwo yavuze gake gake aracyari the man. Imana yazi kuduha igitambo cyari cyatanzwe pe, gusa ntabwo cyari icy'umwana kuko Imana yari yateguye icyo gutamba. Muri ako kanya ikintu kidasanzwe nibwo cyatangiye kuba, ikintu kirenze ikintu ndetse cyagombaga kuzaza. Isezerano ryagombaga kuba confirmed, ryari rirangiye bitari ijambo gusa, ahubwo ryari rikozwe no kwizera. Hanyuma inkuru yakomeje igana imbere kuko Imana yari yaratoranyije nyine uwo mwana, binyuze muri uwo mwana isezerano ryarakomeje. Ntabwo ryari rikozwe n'umuntu, ahubwo kuko Imana nyine yari yarabitoranyije, yarabihisemo. Ndetse nibwo Isaka nawe yarakomeje, yarakuze arakura, aba umugabo mukuru, abyara abana babiri. Guhera ku itangiriro b'impanga byari bitandukanye pe. Mbere y'uko abo bana bavuka hari ikintu kitari gisanzwe. Rebeka yarabyumvise, yumvise ikintu kidasanzwe mu nda ye, ibintu bigendamo bidasanzwe bisa naho ari ugukindira. Nibwo yabajije, Nyagasani, ibi ni ibiki biri kumbaho? Hanyuma Imana nibwo yasubije, amahanga abiri ari muri wowe, umwe azaba akomeye kurenza undi. Ndetse byasaga naho ari ugutanga kw'ijambo, ndetse umukuru azakorera umuto. Serve the younger byarakomeje. Gusa imbere yo kuvuka ndetse wavutse bwa mbere yari akomeye pe, ari umunyembaraga arenze, bamwitaga Izawu cyangwa se Isa. Uwa kabiri yafataga ibiganza by'umuvandimwe we ndetse akamwitaho, bamwitaga Yakobo, niwe wari mutoya. Ndetse ahise bakomeje gukura, batangira n'isi n'ubuzima bumwe. Uko bari bicaye hakuno bakina, Esawu yabaye umugabo kanyama w'umusore koko, wari umuhigi warakaye. Yakobo yasigaye ari agasore karaho gatoya gakora ibyo mu rugo pe. Ndetse gusa hari ikintu cyari kiremereye ndetse kidasanzwe. Ntabwo byari ugukomera gusa, ahubwo byari umwanya pe, umwanya washyizweho n'Imana. Esawu yari umusore umusore ufite n'ukuntu w'umusore nyine wakoze baba. Isa yavuye mu murima ndetse ananiwe mu bisambu yarushye pe. Yakobo yari ari mu rugo ari gutegura ibyo kurya, gusa umwuka wari urimo umuhumuro w'ibiryo udasanzwe. Esawu yarabyumvise, yumva ibiryo, yumvaga bimukomereye, ntabwo yagombaga kubihanganira. Nibwo yavuze, nibwo yaje aravuga, mwana wa Mayo, manu wandemeye ibiryo nkirira, urancuruzaho umugisha wawe nyine, urangurisha umugisha wawe. Urimo urakina manu, urimo urakina ni joke. Ndetse ngo ndashonje cyane mwana, ndumva nshonje, ntabwo nabyihanganira. Oya mwana, uramugana ati ntabyo ntabwo hano utagurisha umugisha wawe. Oya, ndarahira, nanjye ndarahira. Yararahiye avuga yuko amuhaye umugisha. Ku kanya nibwo yahindukiye, arangije ako kanya Esawu nibwo yafashe ibiryo cyangwa se Isa arangije nta guhindukira ngo arebe inyuma. Yakobo yarabirebaga yipoye acecetse, ari pose nyine, gusa yarabizi ko hari ikintu kidasanzwe kizaba. Igihe cyanyuzeho ntabwo byari byaribagiranye. Wibuka aba bana bavuka, uyu mukuru witwa Esawu yagombaga kuzakorera umuto, niko Imana yabwiye nyina. Mu kanya ko gutanga umugisha none cyarageze, kuko Esawu, mwana wanjye, arahamagarwa. Esawu, yego papa, genda mu murima hanyuma umigire nyine boro nzima, ndaguha umugisha wowe, genda. Nk'uko byahoze ndajyayo. Isezerano ryari rigiye kuza pe. Rebeka yarabyumvaga, arangije hari icyo yabikozeho, yibutse amagambo Imana yamubwiye. Arangije wibuka uyu Rebeka Imana yamubwiye afite inda y'aba bana, yuko ngo yaramubwiye ngo so agiye gutanga imigisha y'umuvandimwe wawe mbere yuko agaruka. Gusa ntabwo biciye mu mucyo, wa mwana we n'Imana nyine yabivuze.
wowe ugomba kugenda ukabikora nk'uko nkubwiye. Imipangu yarakomeje nyine igenda ijya mbere. Nibwo yakomeje ikintu kidasanzwe cyarabaye, byose bibaho. Igihe gicaye ibintu birahinduka, ahindura uruhu. Wibuke Sawu yari afite ubwoya bwinshi, umwana nawe yambaye igikoti kiriho ubwoya ukuntu, ndetse natabikora se. Ntabwo we kurikiza ibyo nkubwira wa mwana we. Hanyuma byari bigeze, Yakobo yarinjiye, arangije bimugoye pe, yumvaga atabishaka. Ninde uri hakuno? Yakobo yararebye, ni Esawu cyangwa se Esawu. Esawu rero ijwi ni umwana wanjye Yakobo, gusa amukozeho aratungurwa. Uko yamukozeho byaramushutse ndetse n'impumuro iramucanga. Isaka byaramuyobeye. Koko waba uri umwana wanjye Esawu? Cyane rwose, yaramubeshye. Imana izaguha imigisha ya buri kimwe, ndetse ibyo ku isi byose, ndetse mukuru abandi bazagukorere, abantu banjye bose bazakuramya bakunamire. Yakobo yafunze amaso, buri jambo ryose araryumva. Akanya kaciyeho, haciyeho igihe Esawu noneho nawe yarinjiye, acecetse gake gake. Yaraje, papa muzaniye ibyo kurya. Se biramutungura. None se ninde wahoze hano mbere yawe? Uyu biramucangananya ko imigisha yabaye itanze. Mwana naragukoreye umusa. Acecetse, ukuri ko ari kumenyekanye kugaragaye. Esawu yari amaze gusobanukirwa byose, nta kintu cyari gisigaye, kuko byose yari yabibwiye umwana we, umwana Yakobo. Kandi yari imipangu y'Imana, ubyibuke. Yahumetse bimugoye cyane, ahumeka afite umujinya. Urwango nibwo rwavutse hagati y'abavandimwe, afite umujinya. Yaravuze, njyewe papa napfa tu, byose by'umuvandimwe wanjye nzabirimbagura mbimareho. Acecetse gusa, ako kanya byari bimaze kuba ibyanya by'uburakari bwamuzabiranyije. Yakobo yaragiye yumva nta cyubahiro afite, adafite aho kuba, ndetse nta cyerekezo cyo kujyamo. Yaragiye pe, arakomeza aragenda ategereje iby'Imana izakora. Mu ijoro yari wenyine, ndetse nta n'ihema yari afite, no shelter, ndetse yari yarambitse ikiganza ku mabuye yiyongorera, yashyizeho umutwe. Gake gake ibyo nakoze byose. Yari afite agahinda n'umubabaro, aracyari depomare. Hanyuma yararose, yagize ibirundo. Ntabwo byari ibintu bisanzwe. Arara urwego ruhuza isi ndetse n'ijuru, nirwo rwego yarose. Ndetse nk'uko mubona, njyewe ndi Imana ya so, wa mwana we, ndi Imana ya so, ndetse buri kimwe cyose nzakiguha, nzagumana nawe. Niko Imana yamubwiye. Isezerano ryakomeje kubaho, ndetse buri kimwe cyose arakibwirwa, arakiba. Yakobo yarakangutse, afite ubwoba, yumva afite ubwoba pe. Nibwo yakangutse, ahantu Imana yahoze hakuno. Gusa ntabwo nigeze mbisobanukirwa ngo mbimenye kweri. Niko gahinda yari afite. Yarose urwego, mubyibuke, nibwo yamenye ko Imana yahoze. Yafashe iryo buye arishyira ahantu, aravuga, gake gake, acyari the power manager. Imana yahoranye nanjye. Rero niba ari Imana y'umusaza wambyaye nyine, ubwo azahora ari Imana yanjye. Ndetse byari ibintu bizikora, bizategereza kwiprosesinga igihe gicaho. Yakobo yaragiye arakora, ndetse byose abigeraho gake gake. Ndetse uwari warashushwe, wa undi wari waragiye mu migisha y'umuntu, byaramuhindukanye byose. Igihe cyaraje, igihe cyagombaga kuza buri kimwe kikagaruka. Yagombaga kuzaza agahura na Isa, ahahise hakagaruka ikosa ryahise. Yari afite ubwoba bw'ahahise, ndetse mu ijoro ari wenyine.
k'umugezi silence, acecetse darkness. yihijimye ari wenyine. Hanyuma Someone appears hari umuntu without wahagaragaye warning, without ndetse explanation, nta no kwisobanura ntaki. wrestles with him. nk'uko mubona yari the angels cyangwa marayika barakiranye barafatana baragigira fata umuntu baragigira. uwo ni Jacob cyangwa se Yakobo yarwanye na marayika barakirana bahereye mu ijoro barakomeza kugera ubwo yamukoraga ahantu ndetse agahita acika intege buri kimwe kigahinduka. imbaraga za Yakobo zahise zibura. nibwo Yakobo yavuze ntago nkureka ngo ugende kugeza ubwo umpaye umugisha nyine. no mu mugisha nakure. izina ryawe banyita Yakobo. izina ryawe ntabwo ryakobo kuba Yakobo ahubwo Isirayeli. bamwise Isirayeli cyangwa se Isirayeli. ndetse Yakobo yakomeje kugenda bitandukanye. byamucanze. ako kanya yari abonye ikimenyetso umwirondoro. umunsi wakurikiyeho Esawu yarahageze ari kumwe n'abagabo be ndetse nibwo yaje aramwegera. Yakobo yarapfukamye aramuramya inshuro 7. yari yunamye arimo araramya. ntabwo yaramyaga umuntu, yari apfukamye ameze nk'usenga. arangije nibwo yavuze byamucanze nyine abona azamwumiyeho. hanyuma Esawu yaraje pe, yarahageze. muvandimwe wanjye yaramuhobeye. nuko bahuye abavandimwe babiri bari barashwanye. nakomeje kukwanga pe, kumufitiye urwango gusa buri kimwe cyahindutse. ahahise hari havuyeho warangiye bababariranye. kubabarirana aribyo bigezweho byarangiye. ibindi byarangiye. Yakobo yarongeye arahinduka kuko mbere yuko ahinduka inkuru ye Imana yarabanje ihindura uwo yahoze ari we, imuha umwirondoro bw'amuhaga izina. gusa isezerano ryakomeje kuza. isezerano rirakomeza gusa aba yitwa Isirayeli. ndetse umuryango we wahindutse abantu benshi. gusa muri abo bana bose harimo umwe wenyine witwaga Yosefu, wari muto, wa wundi wakundaga kureba buri kimwe, wumvaga buri kimwe agasobanukirwa. ndetse Isirayeli yaramukundaga bitandukanye. ntago yaramwemeraga pe. umunsi umwe yamuhaye igikanzu kitari gisanzwe gifite amabara meza pe, cyiza pe, cyasaga n'aho ari ikimenyetso cy'uko ari we mwana akunda. hanyuma ariko gusa ku bwawe wa mwana we, kuko nakubonyemo ikintu gitandukanye buri umwe wese ntigeze mubonamo mu bana banjye. Yosefu yaracyambaye kuri rondo. hanyuma abavandimwe be barabirebaga bose bongorerana. nta kongera kutwishyira kuri uriya mwana. ntabwo tuzabireka gutyo ngo bigende gutyo. barabyiyumviriye, ntabwo bari bishimye pe, bamwanze. byari byahindutse. ibiganiro babihisha, bahisha ibiganiro bacecetse gusa. ndetse umwana yacagaho bikaba uburakari buremereye. Yosefu nibwo yakomeje bitandukanye, arota inzozi zidasanzwe aryamye asinziriye. none yorose ari mu murima hakuno, hari ibintu hano byahise bigwa gutyo. asigara kimwe gihagaze. arota hakuno, umwana ahagaze hakuno, isi n'izuba n'inyenyeri 11 bimuramya. sinzi niba ubwo muri kubibona neza gatanu ku kandi. hanyuma arakangutse biramukanga pe, ahumeka cyane isigaye. twari turi mu murima ndetse nibwo buri bimwe byanyu nabonye bindamya. utekereza yuko mwana uturenze uturesho wese wumva watuyobora wa mwana? wowe mwana ndi kubabwira ibyo nabonye ariko ndyamye nabonye inyenyeri 11 zirimo zirahanuka zindamye n'izuba n'ukwezi. se yarabyumvise. izo nzozi warose wa mwana we ni bwoko ki? ibyo byose nzabika mu mutima wanjye mbigumane. ndetse ibyo bintu ntabwo abavandimwe babyumvise, barabiretse biragenda, ahubwo bafatwa n'uburakari, barazabiranywa n'uburakari, bafite imijinya. umunsi umwe bari mu murima
nk'uko bisanzwe n'ubundi bagiye mu mikumbi y'intama. Isirayeli yahamagaye Joseph. Isirayeli wibuke ni wahoze ari Yakobo wahinduriwe izina na marayika ubwo bakiranaga papa. Yego, genda usanga abavandimwe bawe uzana amakuru meza wa mwana. Umwana nibwo yagiye. Umwana yarahagurutse aragenda nk'uko se yarabimusabye. Yaragiye gusa ntabwo harazi ko iyo nzira igomba kuzahindura buri kimwe. Guhera urwo rugendo rwose abavandimwe bakimubona kure cyane, ndetse ikanzu yaragaragaraga bayibona ndetse bitandukanye. Reka tumwice mwana, reka tumwice, uriya mwana yatuziye, tumwice nyine. Yaje umwana yaje aseka agira ni ibisanzwe. Ati inzozi ze reka tuzihindure dutware ubuzima bwe. Bamwe batekereje kumunaga mu cyobo, tumunaga muri iki cyobo, tuzaba tubyitaho nyuma mwana. Bapanze imipango. Yosefu yaraje abamwenyurira basekera. Nababonye bavandi, nababonye. I found you my brothers. Hanyuma aza abasatira buri kimwe cyose gihinduka. The power man baraje bamunazemo hano mwana, nuko bamwohereje bahita bitoye batuje. Mwana ndabinginze, turabavandimwe ariko mu mwijima harimo ubusa, nta nzira yo kuvamo. Yosefu yararize aririra kure cyane, nta n'umwe wamusubije, ahubwo yateye intambwe aricara aratuza. Baririra bipoye batuje ngabo, barara bamunazemo barangije baririra nkaho nta cyabaye. Yosefu yagumye hakuno afite agahinda arimo arira. Igihe cyanyuzeho nibwo niba mubizi karavani baciyeho abanyamisiri wibuke nibo baguze uwitwa Yosefu. Baraje nibo bazaga baturutse mu Misiri, urabona ni ingamiya zo mu butayu. Kuki twamwica mwana, kuki twamwica? Reka tumucuruze nk'inyamaswa mwana cyane rwose. Uriya ni umuvandimwe wacu. Igitekerezo cy'abagiyemo bacecetse batuje pe kibageramo. Bamuzamuyemo. Yosefu agerageza kurira cyangwa kugira uwo atangira, gusa ntabwo yari afite. Yiboye yabarebye mu maso atizeye. Kubizera byavuyeho. Ndabinginze mwana, bavande, mutabikora pe, mumfashe. Bitange siki. Gusa bari bamaze gufata umwanzuro, baramucuruje. Bamucuruzemo imiringa tu, siko bayitarya n'ifeza. Ndetse abavandimwe baramucuruje nyine barigendera bipo. Abo abantu baramutwaye bamushyira imbere. Yosefu yarebye abavandimwe be biramuyobera pe, arangije ntiyabasha gusobanukirwa buri kimwe. Arangije aragenda nyine yabigira ate. Bafashe icyenda cye cya gikanzu ndetse barangije bahisemo umwanzuro. Bashatse uburyo babeshya se, bafata iyo hene barayibaga, barangije bayigisiga amaraso bakizanira se, nta jambo bavuze. Bamugejeje igikanzu imbere. Yakobo yarabibonye arakibuka. Iki ni icyenda nahaye umwana wanjye. Gute inyamaswa zatinyuka kumumaramo ubugingo zamwica. Yakobo agahinda karamwishe, witwaga Isirayeli agahinda karamwishe. Hanyuma nyuma y'ibyo byose nta n'umwe wabashaga kuba yamukiza ku gahinda kakamuhanagura, kuko Yosefu niwe mwana yakundaga. Ndetse Yosefu yaragiye ajyanwa mu Misiri, arangije nibwo yagiye ajyanwa n'ibiganza mu butayu hashyushye. Hanyuma muri Misiri niho bageze. Muri Misiri bari barubatse, wibuke Misiri buriya yari ifite ubwami bukomeye, ubwami buremereye, yariyongoreye. Yageze mu Misiri hakuno, agenda arimo agenda wenyine hakuno, aho yari ageze mu isoko bagiye kumucuruza. Ati mana, koko uracyari kumwe nanjye? Nibyo yibazaga niba Imana iri kumwe nawe. Bacecetse gusa nyine byari byarangiye. Yosefu yaracurujwe nanone, agurishwa nk'umucakara mu nzu y'umwofisiye bitaga Potifari cyangwa se Potifari. Buri kimwe cyose cyagombaga kugera ku iherezo, gusa ntabwo ariko byagenze, kuko Imana yari iri kumwe na Yosefu.
igihe and something cyanyuzeho becomes evident. ndetse buri kimwe cyose Joseph kiraba. prospers, Yosefu not by chance, aba umuntu but ukomeye by bitanyuze mu presence. mahirwe, ahubwo kuba gusa Imana yari yarabikoze. Buri kimwe yakoraga Grows, cyarakuraga pe advances. kigatera imbere. Gake gake cyari the power man wumva. Aje Potiphar notices and Potifari asks, yahisemo noneho yaramubajije, How do you do that? mwana ibi bintu ubundi ubikora gute ko buri It's kimwe not ukora me. kigenda neza? Ntabwo ari njyewe. Dore Yosefu yarakuze the one who n'ikiroso does it. cyaraje, n'Imana ibikora mwana. Nuko byagenze nk'uko mubibona, yahawe kugenga ibyo mu rugo rw'uwitwa Potifari. Yari umusirikare w'umwofisiye, yari umugabo ukomeye nawe mu But Misiri. then another Hanyuma test, ikindi rindi more gerageza silent, bicecetse more gake gake dangerous. bituje bibi cyane pe. Potiphar's wife, Umugore wa Potifari, Potiphar's wife, constant gaze, yakomeje kumugora, ahitamo umwanzuro wo kugorana pe, and one aramunaniza. day Rimwe she speaks. nibwo yamubwiye, stay with me, gumana My nanjye. master has entrusted everything. Oya, master There is no one aranyizera greater kuri in buri this kimwe. house except Boss, you who are his wife. usibye wowe niwe How can I wenyine do yanyimye this? buri kimwe cyose arakimaye muri iyi nzu, Sin usibye against wowe. God. Gute ibyo bintu nabikora? She watches him, but Yaramurebye does not retreat. gusa nta kundi She byari insists. kugenda nyine. Yarahatirije, she insist. Days, Hanyuma iminsi pressure, amuhatiriza, amushyiraho pressure, amugumaho. Byaramugoye. Yosefu byaramugoye hakuno byibuze rimwe arabureba, sike barakubeshye wowe, sike gusyo ndigendeye, ahita until one yikomera day kugera umunsi she umwe grabs him. ubwo yamufataga. But Joseph runs. Josefu He yarirutse, leaves everything yavuye behind aho hantu buri kimwe except his aragisiga, integrity. usibye yuko And then yaragiye bose mu the buzima lie. She shouts, ikinyoma nibwo cyaje asakuza yirizwarizwa, marira nk'aya dore akirizwarizwa. Yosefu yagerageje kubimenyera ngo nkoreho mwana, bose ibigoryi biremera. confusion. Umuyobozi yarageze Potifari Joseph tries to arabyumva. speak. Yosefu yagerageje kumusobanurira pe, buretse genza make. Yosefu yashatse kuvuga ngo I don't want to nyakubahwa, hear anything more. nta kintu nshaka kumva kiguturutsemo sha, barakubeshye. Disappointment, Gutenguha contained anger, ndetse no gufata bitewe no kuzabiranwa n'uburakari, and without nta no investigation, gukora investigation he cyangwa reacts. ubugenza cyangwa barebe. Joseph is Yosefu imprisoned, and yarafunzwe, once again ashyirwa muri a gereza, fall. ndetse rimwe No na rizima arafungwa, nta No kwisobanura, justice. nta n'ubutabera But bwabaye, inside the prison, ahubwo yashyizwe muri God gereza. is Gusa still Imana there. yagumanye nawe. Joseph sits in the Yosefu dark yari yicariye and mu whispers, mwijima yiyongorera, gake gake n'agahinda kenshi. Why? but Kuki he ubundi, does not kubera give iki? up. Ntabwo yavuye ku bintu, Time passes, ahubwo igihe cyaciyeho. and Joseph meets Yosefu two nibwo men, yahuye n'abagabo babiri, disturbed, byari confused. byayobeye byabacanze pe, He watches them ndetse and baramureba, baramubaza, Why are you like this? kuki mumeze mutyo, mureba gutyo? We dreamed, and there Mwana was no one to twarose, interpret it. gusa habuze umuntu n'umwe wadusobanurira, Yes, wa God. ibyinterpretinga cyangwa se wabyinterpretinga abidusobanurire. Umwe ngo ibyo yarose do yarose hakuno nzozi uyarota imigati hakuno, hano ibisiga by'imikara biza bikayigurukana. This is what your Ibi dream ni means. by'inzozi zawe zisobanuye wa mugabo. In 3 days, Mu minsi 3 you will return to your post. uzasubizwa hose ku iposita yawe ku byo This wakoraga. is what your dream Ibi ni means. by'inzozi zawe zisobanuye wa mugabo. In 3 days, Mu minsi 3 your life will be taken. ubuzima bwawe barabutwara. Bimucanze umugabo bamubwiye ko bari bumunangure. Before leaving, Mbere yuko Joseph agenda, holds the Yosefu restored yafashe uwo man's mugabo, arm. arangije amufata ikiganza, wa wundi yasobanuye ko agiye gusubizwa mu nshingano. Ati uzanyibuke mwana, nibigenda neza uzanyibuke. I will. Ati nzabikora. But he forgets. Gusa yarabyibagiwe. Time passes, Gusa igihe cyaciyeho and everything buri happens kimwe cyose kiraba exactly pe as he said. nk'uko byari byaravuzwe.
more silence, guceceka more waiting ndetse until gutegereza kugera ubwo the king dreams. umwami yarose farawo. No one can fero interpret it. cyangwa se farawo, fero ubundi ni mu cyongereza nyine farawo mu kinyarwanda nibwo yarose Until someone remembers. kugera ubwo uwo mugabo yahise yibuka. My lord, I had a dream in Nyagasani, prison. narose ndi muri There was a gereza, man, gusa hari umugabo a Hebrew. Hebrew umuheburayo He interpreted it. yaransobanuriye. Joseph is Yozefu called. yarahamagajwe From the prison straight bamukura to muri the palace. gereza bamujyana mu ngoro to the palace. He is cleaned, prepared, yarasukuwe brought ashyirwaho in. He icyangwe enters murara before bamutayeho Pharaoh. icyangwe aza Pharaoh yinenetse looks at him. aza imbere ya farawo. Farawo aramureba. I have heard that you interpret numvise dreams, yuko wasobanura inzozi wa mwana we. wibuke ngo farawo not yararose ntabwo ari njyewe, but God will give the answer. ni Imana iri buguhe igisubizo. yarose nyine, dore ibyo yarose. yarose hano inka zibyibushye hakuno hahita haza yewega zarapfuye. arota hano ingano zeze zimeze neza zihita zimirwa n'izanambye. 7 years are coming. imyaka 7 igiye kuza pe y'uburumbu cyanyuma n'indi myaka 7 y'inzara izahita iza. rero birasaba yuko mushaka umuntu akabika iyo myaka 7 akabika umusaruro, tukabika ibyo bizabikwa. rero namwe nibyo bizashobora, niba nibyo bizabatabara. niba kuko hari umugabo nk'uyu uriho mwuka w'Imana, niwo ugomba kubiyobora wa mwana. umwana wakuwe muri gereza ahita icyangwe, atabwaho icyangwe ahita zano, ahita ahabwa kuyobora. Yozefu yaramuramije ntacyo avuze, akurwa muri gereza bamugira guverineri. wibuke farawo yamugize uhagarariye abandi bose usibye farawo wenyine, niwe muntu wari uri hejuru. Yozefu yagumiye mu mwanya we, ndetse amateka akomeza kwandikwa. ndetse umugabo wari waragurishijwe, wa wundi wibagiranye, yari arimo aribukwa. Remember, inkuru yasaga naho itarangiye kuko hahise hasaga naho agiye kugaruka. igihe cyaciyeho imyaka icaho pe, imyaka y'uburumbuke. Yozefu noneho inzara nibwo yaje kuza. ntabwo byari bisanzwe, nta nubwo byari byoroshye, ahubwo byarakwirakwiriye. ibyo kurya birabura, buri kimwe kirabura, ubutaka bugatanga umusaruro gake, imirimo iratangira kumagara, abantu batangira gusonza pe. hanyuma Misiri bari barizigamye, barabitse amazu aremereye menshi cyane y'umusaruro. Yozefu niwe wari umuyobozi w'ibyo. abantu baturukaga hamwe na hamwe mu bihugu bitandukanye baza kureba ibyo kurya, basaba ibyo kurya kugira ngo babone ubuzima. muri abo bose hafi mu batandukanye batari bazwi, abavandimwe be binjiye mu Misiri bananiwe pe, bafashwe bashonje, ntabwo bari bazi ko bagiye guhura na hahise. ndetse baramwegereye baramuramya nka guverineri, ndetse baramuramije ndetse batazi ko ntibamenye neza pe. ndetse Yozefu ntibamenye neza ko ibyo barose biri kuza. wibuke bari bararose bamwunamira, ibyabo byose byunamira uyu mwana. none nuko byagenze, bakuru be baramwunamira. yarabibutse buri umwe, buri sura, buri kamwe kose arabibura. hanyuma ntabwo bo bamwibutse. igihe cyari kimaze guca ari kinini, inzibutso nibwo zari zigarutse, bisa naho bitangiye bundi bushya. yibuka mu butayu uburyo buri kimwe cyagenze n'uburyo yagurishijwe. imbaraga ntabwo yagombaga kubigaragariza cyangwa ngo akoreshe imbaraga, ahubwo kuko hari ikintu cyari kiri muri we cyari cyarahindutse. yaravuze, ntabwo yavuze nk'umuvandimwe kuko atagomba kubigaragaza, yavuze nk'umuyobozi. nibwo yaje kuvuga, mwaturutse mwebwe? twaturutse ku butaka bwa Kanani, twaje gushaka ibyo kurya. muri ba maneko woye kuba twebwe turi abagabo b'icyubahiro. nibwo yabasubije Yozefu. gusa wibuke yari yabamenye, ari kwiyoberanya. ndetse umutoya ni wasigaranye na papa, twese turi hakuno. umwe aguma hano kugera umuvandimwe wanyu mutoya yaje. condition yari isobanutse, byari bisobanutse, ibintu byari bihindutse.
hagati yabo We are being punished tugiye guhanwa because of mwana what we did to our brother. kubw'ibyo twakoze dukorera umuvandimwe wacu ubwo twamugurishaga He begged us, ntabwo bari bazi ko ari we and we didn't listen. babivugaga byumva Joseph gusa arabihorera yarafa without them yarabyumva knowing gusa that for the first ku time, nshuro ya mbere ntabwo bari bazi ko yari yabamenye pe guilt, ndetse awareness. awareness Time passes. igihe cyanyuzeho They return. baragarutse Now with Benjamin, bazanye the umuvandimwe youngest yari brother. yababwiye ko bari busiga And when umuntu umwe Joseph bakajya sees kwenda n'umwana wa bucura koko something niba batari inside him bamaneko breaks. ndetse nibwo bagiye kumuzana My brother. umuvandimwe wanjye But he controls himself. gusa ntabwo yabashije They kwikontorora Bow ahubwo again. And Joseph barongeye asks, baramuramya nibwo babashije Is this the youngest brother? uwo niwe muvandimwe muto gusa yari amuzi ubyibuke yari amuzi Yes. yari yamumenye cyane rwose ninjye muvandimwe muto Joseph watches yozefu yaramwitegereje for longer. and by'igihe says, kirekire nibwo yavuze May God have mercy on you. imana ikugirire imbabazi wa mwana we God have mercy on Benjamin you furrows his brow as Hanyuma. if something feels familiar, but he yarakomeje does not understand. bakomeje kuganira They gake eat gake together, but there is Gusa turi still kumwe. tension. There is still a test. barabazanye Joseph byari watches gerageza in silence. yozefu yarabarebye acecetse Prepares something. hanyuma nibwo aricyo One yapanze final test. ikintu kidasanzwe kimeze He nk'igerageza places his cup yafashe in igikombe cye Benjamin's bag. cy'agaciro agishyira muri baga to leave. On the road, they are overtaken, Ndetse accused, searched, and barakomeje then barashakisha the cup is found. With igikombe Benjamin. cyabonetse ndetse mu gakapu k'umwana muto gusa ni yozefu wari wagashyizemo They ubyibuke return before Joseph, ndetse yozefu now nibwo not as buyers, yahageze but as baragaruka accused men. gake The gake one with whom she was found ati umwe muri mwe yafashwe yafatanywe igikombe cyanjye will stay. aragumana nanjye yari abizi ko ari murumuna we Simple. wa bucura wundi Direct. wamukurikiraga And byari then bisobanutse something happens. hari ikintu cyabaye Judah steps forward, yuda takes yamuhagaze a imbere deep wari breath, mukuru and says, arahumeka arangira amubwira Sir, nyakubahwa if the boy doesn't return, our father will uwo mwana die. natagaruka I took papa ntabwo yabaho responsibility for him. twafashe inshingano Stay kubwe with me in his place. twavuze ko agomba I kugumana saw nawe my father lose a son. ati papa wacu twatumye abura umuvandimwe umwana wacu umwana we umuvandimwe wacu araceceka yozefu but now it gusa is ubwo different. byari They bitandukanye have pe changed. nibwo byahindutse Joseph cannot hold yozefu it ntabwo anymore. yabashije He kwifata stands, yarahagaze breathing heavily, arangije and ahumeka says, bimugoye aravuga I want everyone out now. ndagira buri umwe wese mumufashe ndagira The mbafashe room mwese empties. Only they remain. bose bari bari aho And then nibwo he weeps yarize without control, adafite without kontorore restraint. ndetse nta Years garuriro pouring out at arira once. cyane pe The brothers are startled. abavandimwe They have never seen a baramwegereye man like ntabwo this. bari barabonye He umugabo looks umeze at them gutyo with nibwo tears bamurebye and basuka says, amarira nibwo yavuze I am ni Joseph. njyewe yozefu nibwo yabibabwiye baramumenya barikanga Is my father still alive? papa wanjye niba akiri muzima They do not answer. ntabwo They basubije cannot. ahubwo One ntabwo steps babishoboye back. intambwe imwe Another gusa lowers his head. babubitse shock imitwe bose is too great. baratungurwa pe Joseph comes closer. yozefu nibwo yaje More arabegera human. arabegera pe nk'umuvandimwe It's me, ni njyewe the one you sold. wa wundi There is mwagurishije no mwana anger, gusa no ntabwo yarakaye accusation, nta no only kwicuza truth. ahubwo yari abizi ko They ariko kuri lower their eyes. yafunguye amaso Fear. yumva nta bwoba Forgive us. utubabarire mwana utubabarire yozefu arabireba agahinda kari kamwishe wibuke ikintu igitabo cy'itangiriro Do not grieve. wibuke ubu nibwo buryo abanyayisirayeli Wasn't you. bageze mu misiri It was God ntiyari imana He sent yabipanze me mwana ahead. yanyohereje hakuno to preserve life. kugira ngo nzatabare ubuzima bwanyu If I hadn't been here, niba koko ndi you muri wouldn't be hakuno alive. muri bazima pe The past ahahise is reinterpreted. hari hasa n'aho wageze ku Gains gasongero purpose. ndetse baratangiye kubaho Joseph intego embraces yozefu nibwo One yabegereye by one, umwe ku without wundi haste, arabahobera nta without kujijinganya ndetse And nta for the metero first time, nta kanya karimo what ku was nshuro ya mbere broken is yumvaga restored. yirekuye What began with betrayal ndetse ends with kugambanirwa yari forgiveness. yabijugunye inyuma What was arababarira marked by pain ntabwo now yongeye carries kuzabiranwa purpose. n'ububabare cyangwa And uburibwe the promise ahubwo yari afite remains alive. amasezerano yasaga n'aho ageze ku iherezo pe Silence returns. acecetse But umutuzo now waraje it is hanyuma not empty. ntabwo byari It is biraho peace. gusa
ahubwo byari amahoro asa n'agarutse mu muryango. Yozefu yagumye ahagaze imbere y'abavandimwe be nyuma y'uko amaze kubihishurira no kurira nyuma yo kubabarira. Hanyuma nibwo yafashe nyuma na nyuma atera intambwe ya nyuma. Musubireyo, musubireyo pe, mumubwire ko umwana we akiri muzima kandi ko ari umuyobozi mu Misiri. Wibuka se niwe witwaga Yakobo cyangwa se wiswe Isirayeli cyangwa se Isirayeli, ahubwo byari uko. Urugendo rwarakomeje rugana imbere ndetse baragenda. Nibwo bari bahageze bona Yakobo ategereje igihe kinini, yari agitegereje pe. Nibwo yavuze, papa, Yozefu ni muzima. Ntabwo byashoboka, ndetse ni umuyobozi mu Misiri. Yarabyumvise gusa se wibuka inzozi yari azize. Umwana yamubwiye ko uyu se yamubwiye ko azabigumana mu mutima. Bamweretse impano y'ibimenyetso by'ubutunzi yabahaye. Hari ikintu cyari kirimo cyahise kizuka gisa n'ikigarutse. Impumeko ye iragaruka, amaso ye yuzuye ndetse akanyamuneza. Nibwo yavuze ngo birahagije, umwana wanjye niba akiri muzima ndajya kumureba. Ndagenda mure nawe. Urugendo rwatangiye gake gake, agenda gahoro. Yakobo yasubiyeyo, nuko nguko buri kimwe cyose yari afite barabijyanye. Uko niko ubundi Abanyayisiraheli bisanze mu gihugu cya Misiri bajyayo muri Egiputa. Turimo tugera ku iherezo ry'igitabo cyitwa The Beginning cyangwa se cyitwa The Book of Genesis, igitabo cy'itangiriro. Ndetse atitaye ku mwanya arimo yaje yiruka, yaje nk'umwana uje kureba papa we. Yakobo yaramubonye. Nyuma y'igihe gisa naho gihagaze, buri kimwe cyose cyarahindutse. Imyaka y'uburibwe yasaga n'aho irimo igenda, ndetse yaramuhobeye pe, yirekuye. Wibuka uyu musaza impamvu yabyizeye, yari abizi yuko uyu mwana inzozi yamubwiye yuko isi yabonye izuba n'ukwezi ndetse n'inyenyeri 11 bimuramya. Yahise amenya ibyo aribyo. Tuba mwana we, mbonye mu maso hawe uri muzima pe. Gake gake Yozefu yafunze amaso, hanyuma igihe cyanyuzeho, hanyuma imiryango iba minini iratura pe. Family settle, bakomeza kure Yozefu. Imyaka yaratambutse, Yozefu yakomeje gukura arasaza. Igihe cyarageze, yahamagaye umwana we umwe ku wundi. Yakobo cyari icyo gihe cyo gusezera abana be. Yari ashaje, agenda amuha icyerekezo cy'intego cy'ubuzima bwe. Yamufataga ibiganza, afashe ikiganza cy'umwana we. Ibyo uzakora byose wa mwana we, uzamenye neza yuko iteka uhorana natwe. Ntabwo uri kubyumva aka kanya, gusa uzabisobanukirwa. Gusa barabyumvise bacecetse, gusa bari bazi kako kanya ako gahe katazigera kagaruka. Hanyuma nibwo yarebye buri umwe muri bo, arangije aravuga, muko muzagume, bana banjye muzakomeze gutyo, muri abana banjye muzagume ku isezerano. Nibwo byakomeje, yaratanze pe, arapfa yiturije. Uwo bitaga Yakobo nuko byagiye. Yozefu yarasigaye, nawe ntasi afite. Igihe nibwo cyakomeje. Buka ikintu igitabo cy'itangiriro, The Book of Genesis ni filime yacyo. Wibuka tugomba gukomereza. Mwandika muri comment mukambwira niba mwazikunze, tugakomeza ku gitabo cye kuva cyangwa cyimuka Misiri cyo bita Exodus. Ubuzima burakomeza. Igihe cyaciyeho, imyaka irahinduka, Misiri irahinduka, isi nayo irahinduka. Gusa inkuru bana bari barubatse imijyi. Yozefu nibwo yakuze, iminsi ye yasaga naho irimo iragera ku iherezo. Yahamagaye nawe abavandimwe be kuko yari arimo asaza. Nawe yakomeje kujya ahamagara abavandimwe akabaganiriza. Bisa naho nanjye ndimo ndagenda. Abavandimwe be, Imana izagumane namwe, muzagume kuri ubu butaka.
take my bones when you leave here. ndetse nimuvana iteka muzafata umubiri wanjye muzanyiteho. Urabizi neza yari arimo abahanurira ababwira ibyo gusubira mu gihugu cy'iwabo. He does not speak in doubt. ntabwo yongeye He kuvugana, speaks with conviction. yavugaga asa naho ari ijwi rya nyuma kuko yarazi Story does not end ko inkuru there. itaragiye itageze ku iherezo pe. Joseph closes his yosefu yari eyes, abizi ko inkuru itageze ku iherezo, yafunze amaso aratanga arapfa. but time igihe continues. cyaciyeho kirakomeza, Generations multiply. generation The multiplied, people grow, bakomeza gukura, abantu baba benshi baba abanyembaraga, baba benshi pe, children run, abana families biyirukanyira, increase, imiryango the imeze people neza spread. ntaribi, abantu But barakwirakwira. then Hanyuma the scene changes, ibintu birahinduka. and then Hanyuma a new king rises. umwami in mushya Egypt. yarimye A mu king Misiri, who did not know umwami Joseph. utarigeze kumenya uwo bita Yosefu ibyo yakoze. They are growing in number, my pharaoh. Bari gukura mu mubare Farawo wacu we nyakubahwa. People of Israel are Nyiricyubahiro numerous abantu and stronger ba than Isirayeli we bari are. gukura, benshi bari We gukomera need to kuturusha. act before they Tugomba multiply kugira ibyo even dukora more. mbere y'uko bagira bityo bakora. In that moment, Ndetse muri ako kanya everything buri changes. kimwe nibwo cyaje The guhinduka. look changes. Byose The birahinduka, posture changes. uburyo byasaga birahinduka. Favor turns Ibyari into faveri threat. byahindutse ndetse A soldier ikandamizwa. pushes a Hebrew. Abasirikare Another barabatirije shouts orders. nibwo batangiye The kubakoresha atmosphere ibyo grows bita heavy. imirimo People y'ubucakara. who were preserved would mugire now vuba be mwana, oppressed. fast move, mugire vuba basaza. Banze mbereke Tori de Bomani wumvaga But the bamwita promise Jay was still JD. alive. Isezerano Because what ryagombaga God kugumaho begins, kuko Imana He does not yari yaravuze, abandon. isezerano yari Even when yaratanze. time passes, Igihe nubwo even cyacaho, when the setting isezerano ry'Imana changes, nubwo ibintu even byose when byahinduka, it feels like ndetse nubwo silence, wakumva bisa naho byarangiye. Murabona uwo mwana ubwo bavugaga bakamushyira mu rutete bakandamizwa, uyu mwana niwe witwaga Mose. the story did not end. Inkuru ntabwo yari It irangiye, only moved forward, ahubwo yakomezaga igana imbere because one day kugera ubwo a umunsi umwe deliverer would rise. habonetse ikintu kidasanzwe. Mose ahamagarwa. Who are you? Urinde se? I am Njyewe ndi who I am. uwo ndi